Dumezo. Subscribe. Dumezo. Subscribe. Ndabasuje nkuko bisanzwe muri kumwe na Dumezo. Iyi ni telefone mfite mu biganza byanjye. Nkaba ngiye kukwereka BRC Airdrop. Iyi ngiyi rero bayise BRC App. Ino application itanga ama airdrop azabikuzwa mu minsi mike ngiye kukwereka. Noneho rero sasa iyi ngiyi ikorite. Ukimara kuyifungura wongeye kukwereka ukuntu bafungura account. Ukimara gukanda kuri link naguhaye urakanda create now. Create now, funge neza uratukanda kuri create now. Hanyuma rero niba usanzwe ufite account urakanda kuri create now. Hano mu gihe yanditseho sign up nibwo uri bubashe gushyiramo email yawe na password. Wibuke email yawe na password nibyo uraguhimbye kano kanya. Hanyuma rero numara gushyiramo email usanganwe ugahimba na password uratukanda kuri sign up. Ukimara gukanda kuri sign up utegerezeho akanya gatoya gato cyane, funga neza tegereza akanya gatoya. Ubundi noneho rero sasa nibimara kugeramo imbere bareta bakubaza ngo enter a referral code. Referral code rero uraza kwisoma muri message naguhaye cyangwa se ugiye muri group bita abadumezo community ushyiremo referral code. Ubundi numara gushyiramo referral code ukande kuri confirm. Hakirimo referral code urakanda kuri confirm utegereza akanya gatoya bareta bakubaza ngo enter username. Username yawe uyitwishyiramo nyaboneka wibuke username ushyiraho amazina yawe ukongeraho imibare. Urugero nkanje ushobora kwandikamo Dumezo nkongeraho imibare Dumezo 12 Dumezo 004 Dumezo 5 mbese ukongeraho imibare. Ubundi noneho username umaze kuyishyiramo itukanda sign up. Ucunge neza hano ntihagire umwanya usigara nyaboneka ujye usiba umwanya uriho hanyuma noneho ubone gukanda sign up. Iyo username ari ngufi wongeraho umubare nkuko nari nakubwiye bikaba nyine amazina maremare. Iyo ubona ka username ari kagufi ariko iyo ufashe amazina yawe ukayita username ukongeraho umubare umwe cyangwa ibiri biba bihagije ukatukanda set username bigata byikaraga byamara kwikaraga bikagera hangaha. Ubwo ngubwo twakanze set username nukuvuga ngo kuri application yacu nuko ngo kuba mininga. Niba uri kureba iyi screen ugiye gutangira ku mininga wibuke hano dore ukuntu baba bigukorera. Hano baba bakubwira ngo nutumira umuntu uzajya ubona ama point invite friend 10 point per day. Nukuvuga ngo buri munsi bazajya guha ama point 10 kuko atumiye umuntu. Connect your wallet 5 points per day. Nushyiraho wallet yawe bazajya guha 5 ya buri munsi. Twitter 10 point per day nukuvuga ngo nushyiraho Twitter yawe bajye baguha 10 ya buri munsi aribyo ngiye kukwereka muri kano kanya. Kano kanya tugiye gutangira na no gukonnectinga wallet. Icunga neza urebe ukuntu wallet bayikonnecta ari naho tuzabikuriza. Ino application ni umuti. Wallet nuko bayikonnecta kandi ni naho tuzabikuriza. Reba hangaha ndahakanze ntegereje akanya gatoya bahise bakubaza wallet. Please enter your wallet. Wallet baba bakubaza rero ni ya Ethereum. Ukupa telefone yawe ukajya kuri Metamusk. Cunga neza nucunga nabi na kazi kawe ujya kuri Metamusk. Wallet utanga ni ya Metamusk ureba hejuru muri network ukavana network zirimo zose ugashyiramo Ethereum. Network zirimo zose uzikuramo warangiza ugashyiramo Ethereum. Abantu rero baba badafitemo aya ma network kugira ngo uzabone iyi network ihita yizanamo hano. Iyo usanze utayifite ujya kuri Google ukandikamo how to add Ethereum network bahita bakwereka ukuntu Ethereum network bayishyiramo cyangwa how to add Core network, how to add a bit room network, and this is network zose yes tari kuri liste uzishyiriramo. Niba ushaka nk'iyo ukandika how to add core network muri YouTube bahita bakwereka uko bazishyiramo. Hano rero ni Ethereum duhitamo wamara gushyiramo Ethereum network. Iyo Ethereum network irimo hano itukora ino copy. Iyo copy iyo maze kuyikora ukiyikorera copy uta ujya gutanga iyo wallet address yawe. Wallet address ya Ethereum kuri Metamusk niyo ntanze. Wallet address ya Ethereum subscribe yamu kuri Metamusk niyo ntanze itukora wallet connected 5 point per day. Kuvuga ngo wallet yabaye connected bampaye 5 buri munsi bazajya bampa 5. Gutumira umuntu nabyo barabiguhera. Reka tuhite tureba kuri Twitter kuko tukiri hano. Ugikanda kuri Twitter dutegereze ugikanda kuri Twitter dutegereze uyituza nk'ibisanzwe nyine ugahitamo account ugiye gukoresha ugategereza. Abantu bakoresha Twitter murabizi urategereza. Kadukore login ndabona idakoze login kuri Twitter
iyo ugeze kuri Twitter rero bagusaba gukora agaposti uhita upostinga nk'ibisanzwe tukanda kuri posti ugategereza kibibaye posted ubwo birangiye ukanda go TT bikaba birarangiye hanyuma ubundi ugasubira inyuma ukajya gukreminga ya ma point yawe urabona ko ibyo gupostinga byo birangiye dusubira inyuma ukajya gukreminga ya ma point yawe ukareba ko yajeho wibuke buri kimwe cyose hano kiroroshye kadusubira inyuma muri ya application yacu buri kimwe cyayo cyose hano kiroroshye ahubwo ikibazo kirimo nuko ino application iracyari cyashya nubona hari ikintu ukoze ukabona kiri gutinda gukoreka umenye yuko ruko application ikiri cyashya hano rero atanu twayabonye ahangaha 10 twayabonye nahangaha tuzajya dutumira umuntu buri muntu wese utumiye bagenda bamuhera 10 ya buri munsi niba utumiye abantu babiri ubwo ngubwo uzajya ubona 20 ya buri munsi izi ngizi nizo bita task hano rero hari utundi dutaska bitewe na application igihe bayupdate nge hari utundi dutaska bagenda bashyiramo iyi ngiyi ni airdrop wibuke mining kugira ngo umininge ubukanda ahantu hamwe buri nyuma y'amasaha 28 mu gihe airdrop kugira ngo zibone uba utegereza ugakora taska baguhaye urugero nkaha ngaha gutanga wareti gutumira abantu no gupostinga kuri Twitter hari nandi mataska wenda bazagenda batanga uko iminsi izagenda ishira hanyuma rero aha ngaha igihe ikindi kintu nari nje kukwereka no gutumira umuntu kandi hano handitse invite a friend warangiza ukatukora copy niba bibaye copy di simbizi neza reka tujye kureba ko twayikoze copy mundu ka tujya nko kuri WhatsApp wenda n'urugero ukoherezamo link yawe reka tujye nko muri abadumezo community twoherezemo link turebe urabona ko nka message igiye no kuvuga ngo ingi niyo referral link yawe haranditse ngo sign up to BRC app and get BTC domain airdrop use my referral code to sign up nibindi no kuvuga ngo referral code ni Dumezo hanyuma rero sasa aho bakubaza referral code urashyiraho Dumezo nawe uraza kubona referral code yawe urabibonye ukuntu babikora iyi coin izatanga amafaranga gihe ki reka tuhite tubireba kanda kuri link ijye gufungura account kanda kuri link nk'ibisanzwe iyo udafite app bahita bakubwira ngo nyine jya kuyishaka iyo udafite app bakugeza ahangaha ugikanda kuri link iyo ukigera ahangaha baba bakubwiye ngo sign up wowe hano ituhashyira email yawe ugashyamo na password yawe reka tujye ku rubuga rwabo rwa X nkwereke igihe coin bazayironchingira ku rubuga rwabo rwa X nkwereke igihe coin bazayironchingira ino coin ido rigiye bazayironchingira no kuvuga ngo subscribe oh hano haranditse hati kugira ngo ukorere aya ma airdrop udownloading application ugatumira abantu ugakora task zose bakubaza niba ari ugutumira niba ari ugupostinga niba ari ukugira ikindi kintu ukora ukagikora ubundi ukajya collecting point cyangwa se ukajya collecting ari ama airdrop ya buri gihe hanyuma BRC 20 niyo ecosystem yayo kandi noneho iyo ugiye gutanga wallet address utanga ya Ethereum yo muri Metamusk cyangwa yo muri Trust Wallet ifa kuba ya Ethereum aho yabiturutse hose reka tuzano kuri right paper nkwereke uko bizaba byifashe no kuvuga ngo iyi bita BRC app ibi byose bazaduhereza amafaranga muri minted on your bitcoin address kwa 3 na kwa 3 muri 2024 ukwezi kwa mbere ukwa kabiri ukwa gatatu ni kota 1 ukwa 4 ukwa 5 ukwa 6 ni kwa 3 ukwa 7 ukwa 8 ukwa 9 ni kwa 3 ukwa 10 ukwa 11 ndetse n'ukwa 12 ni kwa 4 bishatse kuvuga ngo muri kota 2 na kwa 3 2024 nibwo tuzabikuza aya mafaranga muri kota 2 ni mu kwa 4 mu kwa 5 ndetse no mu kwa 6 igikorwa cyo kuyabikuza nibwo kizategurwa bitarenze mu kwa 7 ukwa 8 ndetse n'ukwa 9
azaba hari tuzaba twarabikwiye mbese ni hagati y'ukwezi kwa kane n'ukwa cyenda hagati aho ngaho kwa 3 na kwa 2024 nibwo tuzabona kuri aya mafaranga abagizemo uruhare mu kubaka BRC network rero nibo babangaba muri kubona nayo masura yabo hanyuma ushaka kubakurikira kuri Telegram kugira ngo bajye bagukemurira buri kabazo kose wagira uraza ugakanda hanga no handitse akakamenyetso ka Telegram cunga neza warangiza ukabona dutegereze Telegram yabo kuvuga ngo message iri hejuru bahita bakubwira bati hano hari ibibazo byagiye bisubizwa no kuvuga ngo niba ugiye gutanga wallet address ntuze gutanga BRC 20 wallet address ahubwo witanga EVM wallet address urugero batanze ni nka ERC 20 ERC 20 ni Ethereum network ukuye muri Metamusk cyangwa se muri Trust Wallet bariyo wallet address utanga kugira ngo amafaranga azabashe kukugeraho none hari abatangiye bagakoresha amandi ma wallet address mbere yuko ibi babitangaza bazashaka ukuntu babakemurira ikibazo cyabo no kuvuga ngo ibi bintu birasobanutse hanyuma updates zose bazajya bazicisha all updates will be made official Twitter hanyuma na page and here on chat no kuvuga ngo buri kimwe cyose bazajya bagicisha hano kuri Telegram bagishishe no kuri Twitter yabo nkuko bisanzwe ibi biganiro byose byoherezwa muri groupe abadumezo community niba utarajoininga uba ugomba kwita ujoininga ubusangamo amakuru iyi ngiyi rero iyi ni airdrop wibuke aho airdrop itandukaniye na mining uje uhamenya mu mutwe wawe no kuvuga ngo airdrop itandukaniye na mining mining yo tudukanda ahantu hamwe buri munsi mu gihe airdrop badusaba ibintu runaka byo gukora kwinjira muri application ni bya bindi bisanzwe urakupa ukinjira muri application ubundi ukajya ku mininga iyo usanzwe ufite application ukora sign in mu gihe iyo uri mushya ukore create account kumuntu usanzwe ufite application rero agakora sign in ni bya bindi bisanzwe no gutanga email ndetse na password ninjiye muri application rero kubera yuko maze kohereza link maze gutumira abantu urabona ko bampereje reward per day kubera ko abantu bane bajoininze bishatse kuvuga ngo hano task zirimo nizo zizingizi no gukora connect wallet ugatumira abantu ugakorana Twitter ukayiconnectinga hanyuma ushaka kwiga byinshi kubijyanye na BRC network ukanara handitse run about BRC network hanyuma nima ushaka gukora logout uraza ugakanda hano hejuru mu nguni hariya ugakora logout ukakaza kongera gukora login kugira ngo umenye ibindi byinshi no gukanda hano handitse ngo run about amakuru rero nkaba nzajya nyakomeza kuyabacishaho gake yo muri BNP network twe dutegereze muri kwa 3 umwaka uyu mwaka wa 2024 muri kwa 3 no muri kwa 3 tuzabikuzamo amakoini menshi harimo OX yo muri Satoshi App OX tuzabikuzamo za Remint network tuzabikuzamo BNP network tuzabikuzamo ni koini nyinshi zitandukanye na za BX tuzazibikuzamo ruri ya mwaka Bitcoin BX A1 uyu mwaka wa 2024 tuzabikuza amakoini menshi wowe stay in touch tuzajya tubikuzanya niba ushaka kuba followinga ukurikize ibi ngibi ariko ibyiza nuko wajya muri abadumezo community ukigumiramo gusa ukazajya ubona amakuru akugezeho wari kumwe na dumezo naho ubutaha iyi ni airdrop kwibona no gukora task mu gihe mining kwibona ari ugukanda ahantu hamwe airdrop ziba zifite agaciro gake kuko baba batanga coin nyinshi ugeranyije na za mining zimwe na zimwe ciao dumezo subscribe